sino kumukatira nyine ntabyumve nabi nuko bitaranzamo ntago Samantha ari umukobwa mubi ntago wenda namwanga kuko mwanze hanyuma wabonye comment nyinshi ndababaye cyane hari ikintu ntajya nkina nacyo ntago njya nkinisha urukundo kuko nzi agaciro karwo ariko reka mvuge ngo uyu munsi uradutengushye oya ntago mbatengushye icyo nanze kandi kimwe nakubwiraga kujya gutesha igihe umuntu sista wanjye nawe usanga mbwira ati uriya mukobwa wose uzamurongora uzamugira umugore Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerereye impande n'impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe nawe utarayikora uyu ni umwe mwiza ngo yikore ubone ibiganiro byiza Gasaro TV tukugezaho mwe mwese mu bitekerezo byo mbiza muri comment murabigenzi kuri twe mpora mbabwira ngo merere hose imana w'umugisha ndabasuje cyane abari mu ntara inyeze u Rwanda umujyi wa Kigali abari Finland Belgique Australie ndetse n'abari Burundi Uganda Itali ndetse n'abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mbona comment zanyu n'ukuri nange ndabakunda cyane rero iyo ndirimbo uri kumva muri background yacu ni ndirimbo bita kwa maana ni ndirimbo nziza cyane ihembura imitima ya benshi y'umumama mwiza cyane witwa Letitia ndetse n'umugabo we rwose ni indirimbo irimo ubutumwa ndetse nawe uyumvishije ndetse nyitura cyane nanone wumva ururimi rw'igiswahili aho muherereye hose ku migabane y'isi uyu munsi rero tubafite umutumirwa ni umutumirwa mumenyereye ntabwo ndibuvuge ko ari umushyitsi ngo nongere kumubwira yivuge ahubwo muhaye ikaze kiroso tuguhaye ikaze kuri uyu munsi murakoze cyane amakuru amakuru ni meza ndabona wikuye agakoti numva ko icyo kibaye cyishe amakuru y'iminsi se umeze gute ameze neza nta kibazo ndashima Imana hanyuma hari ikiganiro twakoraye mu minsi yashize wabonye comment zacyo ese wabyakiriye gute ni cye kintu mbese wabonye cyagutunguye ya ni ukuvuga ngo ikintu cyantunguye ni abantu benshi benshi cyane muri comment nagiye mbona n'abanyandikira bisanzwe nyine banyira ko banshyigikiye ko bari inyuma yanjye bangira inama zike zitandukanye urakoze cyane hanyuma nkomeje guhamagarwa ndetse no kwandikirwa n'abakobwa benshi cyane bagiye batandukanye ati tubabarire uzaduhuze n'uriya muhungu ati twaramukunze ndetse twifuza wenda natwe kuba hari ibyo twamubwira yaba impanuro cyangwa se n'ibindi byinshi bitandukanye nge ntazi iyi saha kuko nago navuga ngo umuntu aza kubwira ibi iyo wumvishije abantu benshi bakomeje kwifuza guhura nawe we ubyakira gute nka kiroso ukuvuga ngo ngiye mbyakira mbifatamo nk'umugisha ni nk'umugisha navuga kubera yuko abo bantu baba barambonyemo icyizere niko kuyenda kugira ngo mpure nabo nyine icyo cyizere rero gituruka ku mugisha nyine nk'uko nabivuze hanyuma iyi saha wamaze kwiyakira bimeze gute ubuzima buteye gute umunsi ku wundi ubayeho gute ya ubuzima nyine nta kibazo nsanga wamaze kwiyakira nyine ntago biraza burundu ntago kiracyari gikomere nyine ntago kirakira ariko ngenda gake gake nyine bigenda biza hanyuma navuganye n'umukobwa rwose umukobwa wakundaga cyane witwa Fanny ambwira ko byibuze niyo wamubabarira wowe ukamubwira ati ndakubabariye gusa ukumva ubohotse ku mutima ariko wenda urukundo nirukomeza ati nicyo kintu yifuza iyi saha ni ikihe kintu wamubwira ndabizi ko iki kiganiro azagikurikirana wenda ntago ngiye kugenda hariya ngo nangire umutima burundu biragoye biragoye ariko burya umutima wihangana nyine uranababara ariko nshobora kumubabarira ku mutima ariko kuvuga ngo gusubirana nawe wapi ntabwo mbishaka hanyuma hari benshi bakomeje bansanga inbox bansaba ikintu kimwe bati kiroso yego kuko yarakomeretse yarababaye kandi koko twese turabizi ndetse nk'uko twabibonye tariko byibuze ati mbabazi zibuhura uzitanze
kuko kugeza iyi saha nabo aracyafite wa mutwaro wo kubadatanga imbaza tuzamutusabire nimba ari ikintu gishoboka byibuze azababarire Fani nawe yumve abahotse umutima ati ndetse na Fani na wa muhungu wundi wari kuzamukunda nawe azamukunde yumva yuko rwose nawe ntangingimira afite yamaze kubabarirwa abo bantu babasubiza iki iyi saha sandigeye rero icyo navuga bizantwara iminsi yego ntago ari myinshi ariko kumubabarira wenda kugira ngo nange bimve mu mutwe nange mbohoke cyangwa nawe mu bohore nimba nankurikiye muri aka kanya nzabitekerezaho mubwire nakamubabarira ariko ikibazo ntago numva nshaka kongera guhura nawe cyakongera kumubona uko biragoye cyane ya birumvikana ariko burya wabikorera abakunda umuntu bitakirose nabonye ufite abakunzi benshi cyane nanjye ngira umutima nyine kandi burya kwihangana niko kunesha aje akansaba imbabazi ariko yaraje cyagenewe ndi muri mva nanjye mfite agahinda cyane ndi muri stress zo z'ibyo yankuriye mu mutwe ntaratuza gake ntaratuzana gakeya akwenda bigiye birimo biragenda bigabanuka ariko wenda ubu ngubu hari igihe umunsi umwe nyine n'abakunzi bacu wenda uzamuhamagara nge nzabikubwira ninumva mu mutwe wanjye nabohotse ubwire umuhamagare nawe yumva ari bunsaba imbabazi nzamubabarira ariko gusubirana nawe no ntabwo bishoboka azaza zinsabire ahangaha kubera icyo uhisemo kwitangaza amakuru nuvuga ati wenda azaze nge nawe duhure azinsabe twicaranye turi babiri njyewe nawe oya buriya bongiye kumuha uwo mwanya ngo nongere mpure nawe byanyibutsa byinshi cyane wenda ngo duhurire behind atari ukuvuga ngo ahangaha wowe uzamuhamagara duhurire ahangaha aze ansabe imbabazi azisabe n'abadukurikiye cyangwa n'abakunzi bacu kuko ni naho yansibirije yego urakoze cyane ni ukuri wenda reka mvuge ko bitazafata igihe nanjye sindi buguhe igihe ngo uzamabarira igihe iki n'iki burya umutima w'umuntu niwo ugambirira ibintu wenda ukanabisohoza hanyuma iyi saha amakuru uyu mukobwa mwiza cyane bita Samantha amakuru ya Samantha ni meza tujya tuvugana nyine aha sorry gato singuciye mu ijambo tukira aho ngaho mwakoranye ikiganiro umukobwa rwose aratora akubwira ati ngiye kiruso naragukunze nyuma ya hariya muganira ibiki byibuze niba atari ibanga sanje ni ukuvuga ngo rero nyuma ya hariya tuganiye ku bwanjye mba numva ari ibintu biri aho ariko we aba ari kunyinjizamo nyine ibintu byo gukundana by'urukundo kandi nta mwanya ndabirebye nta mwanya numva nari nabiha rwose kubera yuko yafashe umwanya wo kubitekerezaho nyine wenda ngo ambwire ko ankunda yego niko ko birakwiye ariko nanjye nta mwanya ndongera kubonaho gusubira mu rukundo nyine ntago biranzamo hanyuma se urambwiye atabanyegereza cyane wenda nsaba urukundo niba atari ibanga ni nk'aya magambo akubwira ukabona ko wa mukobwa koko yagukunze umuntu ashobora kuza ku mugani wa komenti nabonye ati agahita agaragaza amarangamutima atari ko ari ibintu wenda bitamurimo cyane nyuma yaho wabonye kuko ari ibintu bikomeye ubu twafataho seriye ku buryo wa mukobwa koko yagukunze ukurikije amajeste agenda akora wenda ayo magambo ntabwo nayavuga ariko amageste agenda akora agenda abinyereka yego ibyo ni ibanga ntabwo ngo nabagiye kumena naba mwinjiriye cyane yego kubanza arimo imitoma ihambaye se ni ibanga nyine ariko agenda anyereka geste zirimo urukundo nyine ya turavugana kenshi cyane gashoboka yego ukiri umfasha umbwire ni buri jambo rimwe yakubwereka gutungura wavugaga ati iyi saha sinzi ko nabona umukobwa ngiye kumbwira amagambo nk'aya aho ubushize wavuze ati ndababaye cyane kubona umukobwa mwiza nk'uyu nguyu yambwira amagambo meza nk'aya ati se ubundi mbere hose nk'uyu yari ariye ijambo yambwira ikantungura ntabwo ari rimwe ni menshi wenda ayo yambwiriye imbere ya kamera ya magambo yambwiriye imbere ya kamera wenda abadukurikiye barayabonye cyangwa barayumvise ari amagambo yambwiye nayo ubwayo yabana yankoze ahantu
hanyuma fani yaba yarabonye kuri uyu mukobwa yagukunze ukakwa ku rukundo cyangwa ya fani ntago mbiza ariko fani nyine akunda gukurikira bino biganiro na mbere wenda tutaradushkwana nyine akunda gukurikirana Gasaro TV yego reka mvuge ngo turamusubije cyane fani ahari hose hanyuma urambwiye ati uriya mukobwa yaranterese reka nkoreshe iryo jambo cyangwa se yansabye urukundo nkuko wenda byanyuze hano twese turabibona reka mvuge ngo abintwari kuko bishoborwa n'abakobwa bakeye ariko urambwiye ati ntago ndabiha umwanya iyi saha se wabarabashije kumuhakanira cyangwa se aracyarimo hagati nk'ururimi ni ukuvuga ngo rero njyewe ngerageza kumubwira nyine turaganira nkamwereka yuko njyewe ntarabyinjiramo mu rukundo ntararusubiramo kandi mbikora mu kinyabupfura ntago hari uguhitamo hakanira gutya nyine ngo wapi kwa kundi nyine abantu bakatira abandi si no kumukatira nyine ntabyumve nabi nuko bitaranzamo ahubwo njye kumubeshya nk'ibyo wenda fani yankoreye mufate umwanya we njye kuwupfusha ubusa umwicira umwanya wiwe wenda hari n'undi wamuhaye mahirwe cyangwa banahuza ntago ntakizere muha nyine ntago mbimwizeza akubera ikikiro umukobwa mwiza nk'uriya ibyo byose nabonyera umukobwa witonze ucishije make kandi usenga iyi saha uri kuvuga ati ntakizere namuha urukundo rwe so sad nibi n'abantu mbese batari biteze ko uri butusubize gutya sandi rero nka buriya wenda nguye nk'urugero rwa hafi urabona ibintu byambayeho nko kuri fani fani wenda yantesheje igihe akajya ambeshya kuriya ariko byabaye ngombwa yuko muri we tudahuza atanyiyumvamo namwimvagamo ariko ntanyiyumvemo ako we gusa yabikoze nabi ni nako yenda kuko imana irema abantu ku buryo butandukanye ubwo rero nanjye ntago Samantha ari umukobwa mubi ntago wenda namwanga kuko mwanze ariko nuko nyine ntago biranzamo hanyuma wabonye comment nyinshi ndababaye cyane aho abantu bose bavugaga ati rwose twiteguye ko Kiruso naza azavuga ijambo ryiza akabwira uriya mukobwa ati yes cyangwa se natwe tukumva inkuru nziza ko Kiruso n'uriya mukobwa bari gukundana abantu bagukurikiye iyi saha ni ikihe kintu byibuze wababwira mbanje yenda kwisegura ku bakunzi bacu badukurikirana hari abantu benshi nk'uko nabikubwiye bagiye bangira inama banyandikira kuri WhatsApp bampamaga kuri telefone bambwira ati Samantha rwose mukunde ariko icyo navuga cyo hari ikintu ntajya nkina nacyo ntago njya nkinisha urukundo kuko nzi agaciro karwo ntago njya niyo mpamvu ntakinisha umuntu ngo njye kumurerega mubwire ngo bizakunda kandi bitakunda ndabizi ashobora kuza kurikira icano ni cyo kintu wamubwira ibyo aribyo byose ashobora kubona wenda title y'ikiganiro agahita avuga ati wa musore nihebe yansubije gira ikintu umubwira ni ukuvuga ngo icyo namubwira rero Samantha icyo nakubwira ntago nkwanze kandi igihe icyo ari cyo cyose uzankeneraho inama zanjye ubufasha bwanjye kuko nabonye uri umukobwa mwiza umukobwa w'umutima nzakigufashamo ariko nanjye ntago najya gutesha igihe cyawe mbonye gukubeshya ngo urukundo nk'uko nanjye babinkoze cyangwa nk'uko abandi bakobwa babikora cyangwa abandi basore hari igihe yaba ari nk'undi musore wenda ushaka nko kumwikundira ariko gye nkaba ndimo mbitindamo cyane gusanga mutesheje igihe cy'ubusa yego ntago mwanga tuzajya dukomeza tunavugane reka mvuge ngo ufite comment zigera muri 500 na kugeza iyi saha nanavuga ngo inyinshi in general ni comment nziza cyane yewe zinashyigikiye urukundo rwawe n'umukobwa mwiza cyane Samantha wabavugaga ati uyu mukobwa yakubaka uyu ni umukobwa bitekereza ati uyu mukobwa rwose yabarana Kiruso bagashobokana ati bose bacishije make ariko reka mvuge ngo uyu munsi uradutengushye oya ntago mbatengushye icyo nanze kandi ari kimwe nakubwiraga kujya gutesha igihe umuntu cyangwa kujya kumukinisha mu rukundo
nanze urukundo rw'uburyarya yeah cyangwa rwo kujya gutesha umuntu igihe kandi bidashoboka nicyo nanze rero nukuri nanone nibyo byiza buryo kugira ngo ujye mu rukundo n'umuntu uzi neza kwenda utabirimo kubera kugira ngo ushimishe abantu yego nabyo biba ari ikindi kibazo kandi burya urukundo we afite yaranyibwira ati ngewe kirusu ambereye papa w'abana bacu afite urukundo rwo kubaka naga afite urukundo urunguru rw'abakobwa wenda biki gihe bamwe na bamwe rwo kuryoshya cyangwa se rw'ikitiriro gusa yego byashoboka kandi wenda birenagaragara n'inyuma gusa nta ureba mu mutima w'umuntu kandi nange nta kintu namushinje hanyuma nyuma yaho yariteguye igisubizo uko wabibonaga ukurikije ibiganiro mwagiye mugira nawe nawe byo byose wambwiraga ati nta munsi wiraga Samantha tutavuganye byibuze iminota ihagije ukurikije ukubi n'ubu turavugana muravuganye n'ubu turavugana na kare twavuganye yego wowe wabonaga ariteguye nibura igisubizo kimeze gute nawe nzamuhamagara nawe mwibarize niyemera ko nzagarira nawe we no kuvuga ngo nyine aba abafite icyizere ariko nanjye ntago namusenya turaganira nkamubwira nkamwereka ntuza zose nkamubwiza ukuri nyine nkamwereka ko atari igihe ntashaka kumutesha igihe tukagana nyine nkabimwumvisha nyine ariko gusa nyine nawe ntago arabyumva none uyu munsi mukatiye ku gasaro mukatiye ntago mukatiye ni ukuvuga ngo ntago mukatiye bishobora no kuzakunda tukumva ko mwakundanye erega burya imana ikora ibyayo ntago mvuze ngo ndamukatiye burundu nyine ubwo nibinzamo nakubwiye ko ntago biranzamo bishobora kunzamo tugahuza nawe cyangwa tugahuza n'undi byose birashoboka yego yo nukuri turabyifuza cyane nabonye komenti bavuga ati kiruso na Samantha tumunsi mwakoze ubukwe rwose turabishaka tuzaba twereraho wambwiye ati harabanyemereye byinshi ahubwo nshimira n'abantu badahema kungira no muri komenti ndazisoma ndazikurikirana badahema kungira inama ko nabonye mfite abakunzi benshi barankunda cyane kandi Imana ibaho umugisha rwose aho na Samantha no yambwiye ati hari umumama twakundanye wambere nk'umubyeyi ati yambwiye ati umunsi wakoze ubukwe na kiroso buri kintu cyose umukobwa akenera ati ni njyewe uzagikora nanjye rwose benshi cyane barabimbwira ati mva tuzagutwerera tuzaguha buri kimwe abanyemereye amakote abanyemereye iki ariko ntago bikwiye ko n'ubundi ko mwabinyemereye ibizaba byose bizaba ku Gasaro TV muzagenda mubibona n'ubundi ntago bikwiye ko ibyo mwanyemereye muzabinkorera asundikiro ni inshuro ya kangahe umukobwa yarakubwiye ko agukunda nabonye byaragutangaje isoni zari zakwishe benshi bavuze ati ubanza kirusa ari ubwa mbere umukobwa mukunze ubundi ni ubwa kangahe mbwiwe n'umukobwa ko ankunda we akabikwibwirira wowe utabimubwiye before ni ubwa mbere ni ubwa mbere rwose buriya nanjye niyo mpamvu byantunguye numva binkoza hanyuma inshuti zawe za hafi ndabizi ufite abajama ndetse aho wambwiye ati sisita wanjye ni inshuti yanjye cyane bakubwiye iyihe komenti kuri uriya mukobwa sisita wanjye nawe usanga ambwira ati uriya mukobwa rwose uzamurongora uzamugira umugore nawe usanga abishyigikiye cyane hanyuma inshuti zawe zikibona kiriya kiganiro umukobwa yagukunze akagutera imitoma akakuririmbira kiriya kiganiro nawe njya ngisubiramo kandi ari njye wakiwakoresheje buzuza byakiriye gute zakubwiye gute inshuti zanjye nazo byarazishimishije baba bambwira ati mufatireho mwana n'uriya kunda n'uriya ariko buriya baravuga ngo guhitamo neza niko kubaho neza ni ukuvuga ngo ikintu ngomba gukora njyewe kuko iyo ugiye gushaka umugore ni ukuvuga ngo ugiye gushaka umuntu muzabana ibihe byose niwe aba ari we mubyeyi wawe aba ari we mugore wawe aba ari byose byawe muzabana ibihe byose niyo mpamvu nyine ugomba guhitamo ukavuga ati akadomo ngashyize ahangaha yego niyo mpamvu rero ngomba kwitonda nkabanza nkabyitondera neza nta guhita mpubuka ibibazo bimbayeho mpise aho kanya mpise nonya mfatiraho wapi nyine ngomba kubanza nkitonda kitekerezaho hanyuma uba wumva rwa rugwiro mukobwa Samantha yakugiriraga
rudashobora kuba rwazama gatotsi hagati yawe nawe cyane ko uyu munsi uvuze ati ntabwo ndabitekerezaho uba wumva bidashobora kuba byamutera ipfunwe oya burya rero kuvugisha ukuri nibyo byiza nawe ngerageza kubimwumvisha nyine nkamubwiza ukuri tukaganira kandi kindi nubwo byashoboka yenda ko tutana abana ariko twakomeza kubwanje twakomeza tukaba inshuti ariko yakubwiye ko adashaka urukundo rwa sister and brother yakubwiye ko ashaka boyfriend and girlfriend yarabimbwiye ariko mu gihe naritekereza cyangwa mu gihe bitarashoboka nyine agomba kuba yihanganye yego hanyuma ndashaka ugira ibintu bibiri iyi saha wamwisabira wa mukobwa wagukunze icyambere namubwira ngo akomeze umutima akomezanye umutima afite kandi n'ubutwara afite burya umukobwa ufata ya mbere akabwira umuhungu ko amukunda agatinyuka akabimubwira n'ubutware ikindi yihangane wenda bidashobotse yenda ko tubana azabona n'undi kandi Imana izamuha undi musore mwiza hanyuma se kiro uba wumva umunsi wasubiye mu rukundo uzagendera kuzihe principe byizo ukavuga ati umukobwa ngomba kuba nabo umugabo we ndetse nawe akaba umufasha wanjye ubumva uzagendera ku kibyibuze ku buryo abandi birwamamagara nimufatana byujuje nabo batazakomeza kuvuga ati duhuze n'umusore kiroso ye rero buramba numva hari icyo bita amarangamutima hari n'icyo bita urukundo yego ni ukuvuga ngo jyewe icya mbere nzareba umuntu umuntu umva nishimiye ndebe imico ye cyangwa mwigeho nyine umuntu yego ni mugari ariko umuntu wenda mu bishoboka bikeya unzumva nishimiye rega burya binabaho hari igihe wishimira umuntu ntibinakunde nk'uko fari namwishimiye ntanyishimire birashoboka yenda imana ibizi byose nyine uwizama nyine ubwo nuko bimeze ngo tuzahuza hanyuma mbere umuntu wenda witwa Kiruso ahanini urebye bakumenyeye kugasara abantu benshi ugira inshuti nyinshi cyane ndetse reka mvuge ngo zo mu bihugu bike bitandukanye yego niba ntibeshye abajyanama inshuti ababyeyi ndetse n'abandi benshi batandukanye bakuru bawe barumuna bawe gutyo bitewe wenda n'inkuru yakubayeho ndashaka kumbwire noneho nyuma yaho wenda yaburiya buzima bw'uko wateye ivi ikintu ubona cyarahindutse ku buryo isabuza ati mvuye muri ka gahinda no muri wa mubabaro uyu munsi nongeye kuba undi muntu wundi aho isaha usigaye useka mbere twarahuraga nta guseka ubona mbese warihebye njyewe ni ukuvuga ngo hari abantu benshi twagiye duhura batandukanye no mu nzira ndagenda ati kiroso pole nyine ari ubwa mbere duhuye pole ku byakubayeho bakampa pole ihangane bibaho hari n'abandi bantu bagenda bambwira ati biriya byakubayeho nanjye byambayeho hari nambwira ati noneho hari ibyatubayeho birenze ibyawe nkumva nyine nanjye nkagenda numva yuko abantu nyine ntari jyenyine mfite abantu bari kumpa pole nyine banyihanganisha ari nako kugenda mbyibagirwa nyine ngenda bimvamo ko mfite abantu benshi cyane nk'uko nabivuze bari mu bihugu bigiye bitandukanye za Canada za Dubai benshi cyane bose ndanabashimira cyane ku nama zabo bagenda bamu bambaye hafi nabonye ababyeyi bangira inama mbona abashiki banjye mbona na papa wanjye bagiye batandukanye benshi cyane rwose ku gasare nakuye inshuti n'umugeni azahava rwose mbifitiye icyizere pe ni ukuri nubisubiramo wabona azaturuka hano ntawamenye cyane rwose niko bimeze hanyuma rero wenda iyi saha urambwiye ati nabonye inshuti nabonye mbese ati abantu benshi bagiye batandukanye ariko ahanini njyewe iyo ndebye in general mbona abakobwa benshi basigaye bagukunda wowe kiriya kintu kibona gute ugifata gute ndetse nyuma yuko babona kiriya kintu kibaye ubona ariye mpamvu yatumye abakobwa benshi bahita biruka ku muntu witwa Kiroso nicyo kintu niyisange njya nyibaza wenda njyewe impamvu bankunda cyangwa babanyiruka nk'uko ubivuze ni icyizere bambonyemo nibyo nari nkoze wenda ibyo nari nkoze nubwo nshobora kuvuga ngo ugiye ngo
birasebeje ariko ntago bisebeje n'ubutwari biriya nakoze n'ubutwari nari nkoze nubwo wenda bitampiriye niyo mpamvu rero nabo baba bambonye icyo kizere turi uriya muhungu yakubaka yakubaka nta manyanga nta mbabariye kuba ngiye kukubaza iki kibazo cyane yamatsiko ndetse yari na bamwe na bamwe bifuje ko bakimenya urambwira ati amafaranga yesaga nayanshizeho hatawufani wenda kubera ibibazo by'isi namwishyuriraga wenda mwishyurira inzu nkamenya utuntu duke duke abakobwa bamenyerwa cyane ko wenda namufataga nk'umuntu uzambera umugore wa hazaza ati aho wenda nire fakture nishye ati ntago yari ntoya atari ko kugira ngo mushimishe wenda kwambwiye ati amafaranga yari yaranshize warute yivi wumva ubukwe buzakorwa gute ngiye icyo kintu narakibajije ariko ndavuga ngo nawe nzakikubaza icya mbere burya icyizere kirarema kandi Imana igira inzira nyinshi itangiramo byari gushoboka byose nabo nimo baba ndi bizera ngo reka ntere ivi ati ntwererano nzazibona umva nari mfite icyizere kandi ngiye nkunda kwizera nyine niyo mpamvu rero nabikoze kuriya mvuga nti byose birashoboka bizakunda rero nanifite icyizere rero nta na miliyoni eshanu ufite cyangwa zingahe ibana cyangwa n'ebyiri cyane ko wenda turi mu bihe bitoroshye bya COVID-19 wenda muri iyi minsi byaroroshye n'umubare w'abantu bakeya byibuze n'ubungubu niba ufite desa wenda watumira abantu bawe b'umuryango wa hafi ukavuga ati reka nkore wenda ubukwe n'umugore wanjye nkunda ndeke kuba twagenda cy'ijoro nk'uko njye numva bavuga bavuga ngo ni ugucisha mu idirishya iza bugufi yafawe byibuze ku kitanabitse duke uvuga ati ni ibihe bitoroshye utu nzadukoresha ukatuma umukobwa turya akatumara umukobwa yari yarantwaye uruhu n'uruhande numva ko ari we byose byanjye kandi numva ko nituba turi kumwe ibintu byose bizakunda ibyo byose bizaboneka mugafatanya cyane ubwo rero numva mfite icyizere mvuga ati fani nimba mufite ibintu byose tuzabigeraho tuzafatanya tuzumvikana kandi tugere ku bintu bikomeye yego hanyuma hari isitori y'ubuzima bwe nigize kubona ahantu runaka nashatse kuvuga iri isitori y'ubuzima bwe waba wari ubizi aho nawe nzamuhamagara nanyemerera nkaba twayiganiraho ntabwo nshatse kwivuga kuri uyu munsi kuko ntabwo ndamenya nimba koko yazemera ko tuyiganiraho byaba yari yarigeze abikuganirizaho cyangwa se hari ibyo utaruzi watunguye nabyo nawe kubyumva rero nibyo nakubwiye nti umuntu ni mugari yese twari ntago nari nyizi pe nawe wayibonye kuriya yego nabyumvise ku kinyamakuru sinanakibuka gutyo nyine numva abantu babimbwira ukibibona se ntabwo waguye mu kantu nyine ni kwa kundi ngo ibuye ryagaragaye ntiribakishe isuka ni Imana yari ishatse ku kunyiza ibyo ngibyo nyine kubintambutsa yego hanyuma hari isomo wigiye muri uru rugendo rwawe aho wenda navuga ngo turi mu kwezi kwa gatatu nimba ntibeshye wenda wateye ivi mu kwa cumi n'abiri cyo mu kwa mbere nimba ntibeshye hagati muri ayo mezi byari byo byose reba turi ku itariki mu matariki ya mbere z'ukwa gatatu yego ni irihe somo noneho wigiye muri ubu buzima muri uru rugendo wasangiza ndetse n'abasore bagenzi bawe cyangwa se urungano rwawe isomo nigiyemo ni ukuvuga ngo hari icyo navuga yenda kwitonda icyo ugiye gukora wenda mu byo ugiye gukora cyangwa n'umukobwa mugiye kuba inshuti cyangwa kubana cyangwa kuzura wenda iryo somo ndarivuga nanagirana n'inama n'abo basore bagenzi banjye cyangwa n'abakobwa ni ukwitonda ntagubuka ntuhubuke ntugende n'amashyushyu ntukurikirane bimwe ngo wirengagize ibindi ubonye umukobwa nyine wenda uriya mukobwa ni mwiza uriya mukobwa yambara neza uriya mukobwa gutya na gutya yambara neza ariko yambara neza ku mubiri ariko ku mutima ntuzi uko biteye ntuzi uko bimeze gusa nyine Imana niyireba mu mitima y'abantu ariko nawe nyine ugomba gushishoza ukabanza ukitonda ukamwigaho mu bushobozi bwawe ufite aho amaso yawe agarukira ukamwigaho ukabona gufata ibyemezo
Yeah. Yego. Hanyuma dusana bagana ku musozo w'ikiganiro. Hari ifoto nakomeje kubona abantu bakunda umuntu bita Kiruso bakomeza banyoherereza ati uyu mukobwa ni yarashobotse aho banyoherereje ifoto wenda wari umukunzi wasomana n'umuntu uzwi hano muri showbiz nashatse kuvuga izina rye wenda rwose ubona basomanye neza ku munwa nyagusomana iriya foto yaratrendinze cyane aho wenda nabonye abantu benshi barakomeje no kuva muri comment ati nubundi uyu mukobwa ati ni kirara n'ibiki n'ibicyati Kiruso yari yarahubutse iyo foto ukibona wowe wahise utekereza iki bwa mbere mu mutwe wawe ahubwo bakubwira ko iyo foto nayibonye muri groupe mbamo iyo foto nayibonye muri groupe mbamo hari ukuntu bohereza amafoto ndeye ndayibona ndareba mbona niwe yewe we ndavuga mana ibi ni ibimenyetso ugenda unyereka byo wowe nabayikoherereje nayibonye muri groupe mbamo nyine ibi ni ibimenyetso ugende nyereka mu byari kuzambabaza cyangwa mu byari kuzatuma niyahura kandi nge ndi mu bantu bagira umutima wihangana cyangwa umutima ukomeye utapfa gufata ibyemezo nk'ibyo kuba nagira na wenda nakwiyahura bitewe n'ikintu runaka oya ntuziyahure oya ntabwo nabikora wabari yahuye imbere Imana yambaye umutima wo kwihangana kandi mba n'umutima ukomeye nyine nabibonye ndavuga ati Imana nimi nagenda inyereka ibyari kugenda bimba ibindi bimwe mu byari kumbabaza ibi ni bimwe mu byari gutuma dukora divorce tukibana ibi ni bimwe mu byari gutuma twiteza abantu ibaze wubatse urugo nta n'umwaka ushize nta n'akana mu byaye muhise mutangira gushwa utangiye kuryana urugo rugo ntago ndushaka rero ndashaka urugo rw'ibihe byose wo kubaka ibihe byose nk'abapapa w'abana banjye nawe akaba mama w'abana banjye tukabarera neza tukabatoza umuco nta bintu byo kuvuga kwahukana kugira gutera bashwanye wapi that's nice ni byiza cyane rwose aho ariko nabonye muri comment bakomeza bavuga ati ashobora kuba biterwa wenda na trauma yagize nyuma gatoya wowe ubona ari iki kintu cyaba kibitera ahanini rega burya hari gihe ukora ikibi kikakugaruka hari ukora ikibi kikagukurikirana nabyo wenda birashoboka rwose cyane hanyuma gira ikintu bwira wa mukobwa mwiza undi nkubaza ikibazo cyanyuma icyo namubwira rero hari hose nyine akomeze kugubwa neza akubanza umukunda ariko ugifite bya bisigisigi by'ibikomere aho nabonye no kuri profile ye wana hariho ifoto yawe nawe sinzi nimba nabibonye profile yiwe yashyizeho ifoto yanjye nawe ya narabibonye ndabibona nyine yanyandikiye that's nice hanyuma akomeza agubwe neza kandi nukuri turamusuhuje cyane reka mvuge ngo Samantha ukomere ntago ari herezo ry'isi cyane ko Kiruso navuga ati amahirwe aracyahari reka wende dutegereze namara gukira ibikomere asabasha kukubwira yego cyangwa se ubone undi musore mwiza kurushaho aho nabonye abasore bashaka kunera amabuye ati Sandrine umukobwa uramutanze ndetse n'abakobwa bakagaruka ati Sandrine utanze Kiruso bite nabonye hari intambara ikomeye akomeza agubwe neza kandi Imana ikomeze kumureba icyoroshye kabisa nzajya nkomeza nanjye muvugishe nta kibazo nta mutima mubi kabisa nzamube hafi yego hanyuma kiro wambwiye ko wenda ukamera yabo bukwe ndetse anniversaire n'ibyiro bitandukanye hari umukiriya se n'umwari wabona nyuma wenda cya kiganiro barampamagara cyane umfite amakomande nyine bagenda bahamagara yego ya nukuri ni byiza cyane hanyuma hari n'undi wenda wakifuza kuvuga ati uyu musore twamubona gute wakongera nanone ukibutsa abakunzi bawe nimero yawe ya telefone cyangwa se address zindi bakubonaho nimero yanjye ya telefone ni 0 7 29 62 15 18 ni nayo nkoresha kuri WhatsApp ni ukuri ibibazo byinshi mukunda kumbaza muri benshi bajye banagucaho nawe bakubaze reka nkubwire ngo ni ukuri kuraje kandi ibyiza biri imbere n'ikindi gihe rwose tuzakomeza dukora follow up kuri wowe rwose ubona umukunzi tubimenya gutyo nkubwira ngo wakoze cyane ni ukuri cyane namwe mwakoze kandi nababwiye ko ibizaba byose bazabibona abakunzi banjye abafana banjye aho bari hose ibizaba byose n'ubukwe buzabera ku Gasaro TV nzabahamagara muze mubereke twatwike hashye mwakoze cyane Imana ibamugisha ya merci aussi Gasaro TV